الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إشيمغني كوزوني بجا الله سبحانه وتعالى أمهروني مجشا نبساكاري كوهرج كوبيسي أريمه مكونزي واتشو مكونزي واتشو مغاو واتشو محمد nayo mahoro nasakare ku bantu be n'abasanyanye ndobe n'aba bakurikira nabo zakomeza kubakurikira mu kugira neza kugera ku munsi w'imperuka. Bavandimwe shuti mukurikira ikiganiro, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo ryacu rishize twarimo kuganira ku mumaro cyangwa se akamaro k'isadaka kuri ba bandi bayitanga, kuri ba bandi bayigize umuco mu buzima bwabo, bakayitanga uko bishoboye joro n'amanywa, bagatanga kubera Uwiteka subhanahu wa ta'ala, bagira neza mu nzego zose cyangwa se mu buryo bwose bugiye butandukanye. Byaba wenda ari ukugaburira abakennye cyangwa se gufasha abatishoboye, abakene, imfubyi, abapfakazi, gukora imiyoboro y'amazi cyangwa se amariba, kubaka imisigiti, kwigisha abantu. Ibyo byose ni ibintu umuntu agomba gutanga misadaka nk'uko twabibonye, kandi mu by'ukuri bikagira ingaruka kuri we. Isomo ry'isadaka rero ryafashe umwanya nako byagombaga kugenda, kubera ko ni irindi sengesho rikomeye cyane rigomba kuba mu buzima bw'abayisa mu gihe cyabo cya buri munsi. Twavuze ko uburyo bwo gutanga isadaka ari uburyo bwo gutanga mu buryo buhoraho n'igihe cyose, nta gihe runaka kigenewe gutangwamo gusa, ahubwo ibihe byose ni byiza ko umuntu abitangamo. Kandi uko umuntu arushaho gutanga ni nako arushaho gutuburirwa, ni nako arushaho guhabwa igisimbura icyo aba yatanze kubera Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Twari twabonye rero isomo ryo gutanga, uko Imana irivuga muri Qur'an, uko ishimagiza abatanga, uko intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ivuga, imigisha n'ingabire ziboneka mu gutanga. Hanyuma twari twabonye naho umuntu yatanga umutungo, twari twatangiye kubona noneho imico igomba kuranga babandi batanga kubera Imana subhanahu wa ta'ala. Tuvuga ko twari twavuze muri iyo mico, twavuze ku cyambere, tuvuga ko mu bigomba kuranga abatanga kubera Imana, abatanga bagomba gutanga kubera Uwiteka no gushaka ibihembo ku Mana subhanahu wa ta'ala. Bitwayivuze mu buryo burambuye. Twagombaga rero gukomeza iri somo tugaragaza nanone imico igomba kuranga abantu batanga. Igikurikiyeho cy'abantu bagomba kumenya nyuma y'uko abantu batanga kubera Imana subhanahu wa ta'ala, ntibagomba gukurikiza nanone ibyo batanze amagambo n'imvugo zitari nziza, ko ibingibi rwose byonona isadaka zabo kandi bikonona amasengesho yabo bakoze kubera Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yakira kuri babandi babakoze igikorwa bakigambira giturutse ku mitima yabo kubera Allah, kandi barangiza icyo batanze cyangwa se icyo bakoze kubera Allah ntibagikurikize imvugo zitari nziza. Allah aravuga ati: ya ayuha allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, yemwe meramana muramenye ntimuzonone isadaka zanyu kubera kuzikurikiza amagambo yo kwiyemera, ndetse no kuba ari amagambo ashobora no gukomeretsa abandi mwagiriye neza. Ibyo bintu ntabwo ari byiza. Ugasanga nk'umuntu yasanze mugenzi we ari mu bibazo akabimukuramo, ariko kubimukuramo bigasa nk'aho ngira ngo nta kindi cyari kiri mu mutwe ashobora kuvuga uretse uwo ngo yagiriye neza. Namona fulani bwana kama sio mimi sangepata tabule. Ibyo ni ibibazo rero bavandimwe, nta mpamvu yo kuvuga ngo runaki yataba wowe. Ntabwo ari kuva mu bibazo yari afite, cyangwa se rimwe na rimwe ukumva nk'umuntu ngo kubera ko yagiriye undi neza akicara yabona wenda habaye ikintu runaka uri yagiriye neza ntahaboneke, ngwe bana ngo atakosa kufanya ngo cyamuza gukora biri yakora ya niki cyabimubuza. None se ko ari njye wamukuyeho yarari nakora ibyo yishaki. Imvugo nk'izo ngizo ntabwo zihitse. Nuvuga ko umuntu utanga isadaka, isadaka yagomba kuba yayitanze kubera Imana, kandi uwazayishyuza azayishyuza Imana. Nta mpamvu yo gukurikiza imvugo n'amagambo atari meza
ibyo umuntu yatanze. Ikindi, kubatanga isadaka, isadaka zabo zigomba kuba ziturutse mu mitungo ya halal, kubera ko imitungo ya haramu ikomoka mu byo abantu babonye mu nzira zizira, ibi rwose ntabwo byemewe. Abayisilamu arabizi neza ko imitungo iturutse mu bintu inzoga, ingurube, ibintu nk'ibyo ngibyo byose mayajuzi, ntabwo Imana yiziririje ikintu iziririza n'ikiguzi cyacyo. Ntabwo rwose byemewe ko umuntu w'umuyisilamu atanga mu bintu azi neza ko ibyo bintu atari biziruwe. Umuntu agomba kwirinda no kwitwararika gushakisha amafunguro yo mu nzira za haramu, kubera ko iyo bigenze bityo n'amasengesho ye yandi azakora Allah subhanahu wa ta'ala ntayakira. Twakomeje kuvuga ya mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam itangirwa n'ijambo ry'Imana, aho atangira avuga ati inna Allah ta'ala tayyibu la yaqbalu illa tayyiba, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwiza ntabwo akunda uretse ibyiza. Rero nuko rero ko umuntu agomba gutanga isadaka, iyo sadaka utanze ikaba iturutse mu mutungo wa halali washakishe ku cyuya cyawe, ntabwo ari umutungo wibye, ntabwo ari umutungo wariganyije, ntabwo ari umutungo wabonye kubera ruswa, ntabwo ari umutungo wabonye kubera ubugambanyi cyangwa se n'ubundi bwononi, cyangwa se ukawubona binyuze muri riba cyangwa se n'ibindi n'ubucuruzi bwa haramu. Ntabwo byemewe ibyo bintu. Isadaka abantu batanga zigomba guturuka mu mitungo mbese ikunzwe n'abantu, mu bintu byiza bikunzwe. Ntabwo ari ikintu umuntu mbese yanze cyangwa se cyabona atikunze akavuga ta iki ngiki nicyo ngiye gutanga isadaka. Reka da tanga icyiza. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwiza na wakunda ibyiza, nubwo icyo utanze atari ikintu kizira, ariko byibura kiba ari ikintu kigaragaza ko uwugihaye umuhaye agaciro kamukwiriye. Kandi utanga isadaka agomba gutanga isadaka bijyanye n'ubushobozi bwe, ntagasuzugure isadaka uko yaba ingana kose. Umuntu atinya Imana uko ashoboye, ni nako Imana yatubwiye, bavuga ati fattaqullaha mastata'tum. Aha ngaho umuntu yashimira nk'abariya abantu b'abayisilamu, ubona nta n'ikirata afite cyo kwambara, ukabona nta nakama mbira afite, ariko bavuga bati mutange kubera Imana, ukabona nawe arahagurutse aratanze kubera Imana, atanze icyo afite, atanze inoti y'igihumbi yagombaga kumukenura ku kintu runaka. Kiriya kintu ni ikintu cyiza cyane, gutanga kubera Uwiteka subhanahu wa ta'ala, igito ufite ukagitanga ukanakigomwa kubera Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an yaratubwiye ati faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, uzakora n'igito igito cyane cyiza azakibona, n'uzakora n'igito kibi azakibona. Ni ukuvuga ko Allah subhanahu wa ta'ala azahembera abantu ibyo bazaba barakoze uko bizaba bingana kose. Nta na kimwe umuntu ashobora kuvuga ngo iki Allah ntabwo yakimenya, iki Allah ntabwo yakibona. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabwirije abantu kenshi ko bagomba gutinya umuriro wa jahannam, kabone nubwo nta kintu baba bafite cyo gutanga mu rwego rw'isadaka uretse gutanga agace kitende nk'uko twabivuze. Nuvuga rero ntabwo wasuzugura wowe ibike ufite, tanga uko wishoboye. Macya ashoboka ijana, 50, kandi yatanze ku buryo buhoraho yaba ari menshi. Ntekereza ko n'abayisilamu kuri gahunda ziriho z'umuryango w'abayisilamu niba azajya batanga buri umwe agatanga uko ashoboye buri kwezi, abishoboye bagatanga mu bihumbi, abari hasi igihumbi, abandi hasi 500, abandi 200, abandi 100, ntekereza ko hashobora guterwa intambwe abantu batatekerezaga mu rwego rw'iterambere, haba ari mu burezi, haba ari mu gufasha abatishoboye, kubera ko abantu baba bafatikanyije bakitanga buri muntu uko yishoboye kubera idini w'Iteka. Nta gusuzugura rero isadaka, isadaka yose Allah subhanahu wa ta'ala arayakira kandi akayigucungira akanayikurerera. Ejo wazajya imbere y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala ku munsi w'imperuka ugasanga ikintu wakoze ari ikintu gikomeye cyane. Iyo tumaze rero nk'uko tugenda dutanga amasomo, iyo twamaze kuvuga isomo runaka cyangwa ikintu runaka, tugaragaza ikiba kigihamya muri Qur'an no muri Sunna,
ndetse n'izindi nyigisho z'ibanze zigomba kugendana n'icyo kintu n'iryo somo, hanyuma turangiza isomo kenshi tugaragaza ingero z'aba barashyize mu bikorwa iryo somo, mbese ni amasomo ngiro y'aba barashyize mu bikorwa icyo kintu. Mu rwego rw'iswara tukareba iswara icyo ari cyo, n'uburyo iswara ikorwa, hanyuma n'uburyo abantu batubanjije bajyaga gukora iswara, no mu rwego rwa zikiri gutyo, no mu rwego rw'idua gutyo, no mu rwego rwo gusoma Korani gutyo, yewe no mu rwego rw'isadaka. Niba twarize ku buryo burambuye inyigisho ku gutanga kubera Allah subhanahu wa ta'ala, iki kintu abayisilamu cyangwa se ibada abayisilamu bakayigira iyabo mu buzima bwabo, ni ukuvuga ko hari ingero dufite nyinshi cyane zigaragaza uko abantu bajyaga batanga kubera Allah subhanahu wa ta'ala uko bishoboye. Reba nka Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Abubakar Siddiq uyu nguyu ni umuntu witangiye idini kuva intumwa y'Imana yatangira ibwiriza butumwa, yatangira guhamagara abantu kugana Imana no kwemera Imana. Abubakar niko yatangiye kwitanga yitangira idini y'Imana subhanahu wa ta'ala. Ariko henshi cyane amateka yanditse ku gikorwa cya Abubakar ni nko ku kibazo cyo gutegura urugendo rw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukuntu yafashe umutungo we wose kugira ngo umufashe kuba ari kumwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ntibazagire ikibazo mu rugendo rw'abava Makka bajya Madina. Naho intumwa Abubakar yatanze igice cy'umutungo we igihe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari ihamagariye abantu gutanga umutungo wabo kugira ngo bajye mu rugamba rwa Tabuk ahangaho mu mwaka wa 9 intumwa y'Imana imaze kwimukira Madina. Abayisilamu baritanze buri muntu akitanga ko yishoboye. Abubakar yaritangaza ni igice cy'umutungo, Sayyidina Umar azana umutungo we wose, Sayyidina Abubakar yazanye umutungo wose, Sayyidina Umar azana igice cy'umutungo, Abdurrahman azana umutungo mwinshi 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 ku buryo wafashije abantu benshi bari bagiye ku rugamba. Kandi Abdurrahman yari umuntu uzwiho kwitanga cyane kubera Imana subhanahu wa ta'ala, no mu mvugo zijya zifatwa kuri Abdurrahman mu kwitanga kwe, naho ifarasi zirenga 1000 zinje mu mujyi wa Madina ziturutse Sham, aho zari zije zizanye ibicuruzwa bitandukanye birimo ibiryo, birimo imyambaro, birimo ibikoresho, birimo n'intwaro. Ndetse abantu ba Madina babonye izo farasi zose n'ingamiya zivuye Sham zikoreye ibintu bya Abdurrahman ibn Auf, induru ziravuga mu mujyi wa Madina batangarira ibyo bintu byinjiye. Mu byukuri umwe mu basanyanye ndo ari yicaye ku mubyeyi w'abemera Aisha radhiallahu anha, nabo babyumvishe. Aisha aravuga ati numvise intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ivuga iti Abdurrahman azinjira mu ijuru akambakamba. Wa muislamu yahise ahaguruka bwangu ajya gushakisha Abdurrahman ibn Auf kugira ngo amuhe iyo nkuru nziza yuko rwose yumvise umubyeyi wacu umugore w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aisha avuga ko yumvise intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ivuga ko azinjira mu ijuru akambakamba. Aragenda abimubwiye Abdurrahman nawe ntiyazuyaje, yahise yirukanka ajya kwa Aisha radhiallahu anha aramubaza ati hari inkuru numvise ndagira ngo nyiyumvire ntayivanye ku wundi kugira ngo irusheho kunyicara mu mutima kandi ndusheho no kwisobanukirwa neza. Ati inkuru si yindi, ati ni umuntu waje arambwira ngo mu mvugo wakiriye ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nuko yavuze ngo nzinjira mu ijuru nkambakamba. Aisha aramubwira ati koko nibyo, mbere yuko intumwa y'Imana itabaruka numvishe ivuga ko uzinjira mu ijuru ukambakamba. Abdurrahman aramubwira ati mubyeyi wanjye ntiwumva nibi bintu abantu barimo kuvugira izinduru Madina ifarasi za Abdurrahman nibyo zikoreye. Ati ndagira ngo nkumenyeshe mubyeyi wanjye ko ibintu byose wumvishe byinjiye mu mujyi wa Madina ifarasi 1000 nibyo zikoreye byose nabigeniye kujya mu nzira y'Imana subhanahu wa ta'ala, ibyo nabitanze fi sabilillah mu nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Abdurrahman ibn Auf. Abantu bari barakunze Imana bakunda Imana by'ukuri, Imana irabishimira nabo barayishimira nkuko Imana ibavuga muri Korani ivuga iti wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladhina ittaba'uuhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Naba bandi babaye abambere mu kwemera mu bimukira mu bavuye Makka bajya Madina
no muri answar answar babandi bakiri intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'abavandimwe babaturutse Makka n'ababakurikiye mu kugira neza Allah subhanahu wa ta'ala yarabishimiye kubera igihagararo bagize mu idini n'umumaro bagiriye idini kandi nabo waradu anhu nabo bishimira Allah ingororano yabahaye ni ukuvuga ko aba ni abantu rero ba Abdurrahman ba Umar ba Abu Bakri n'abantu bapfuye bazi neza ko ari abantu mu ijuru ko intumwa y'Imana yasize ivuze ko ari abantu mu ijuru ku buryo budashidikanywaho ibyo rero kugira ngo babigereho ni ukubera amasengesho atandukanye bakoraga harimo amasengesho nk'uko twabibonye amasengesho y'iswala amasengesho ya zikri yakoreshwaga ururimi n'amasengesho yakoreshwaga umutungo nta na hamwe umuryango washoboraga kuba wakomangwa wa ibadu wari wose uretse ko basanyanyendo bawukomangaga ni byiza rero ko natwe twatera ikirenge mu cyaba ngo badutanze kwemera kubera ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavuze iti ashabika nujub abasanyanyendo banje abangaba sahaba banje ni nk'inyenyeri fabi ayihi miqtadaitu mihtadaitu wari wese muzi yemeza gukurikira muzayoboka n'abantu bari bafite idini nyakuri n'abantu bari ha imana bya nyakuri ari abantu bakora iby'Imana ishaka kandi badashobora na gato kubagomera Uwiteka subhanahu wa ta'ala mu buryo bashoboye ugutanga rero ni nkingi remezo cyane mu idini y'Uwisilamu abayisamu ni ngombwa ko bitabira gutanga habaru gutanga amaturo kwa yoyo ni itegeko nta nubushake burimo bwa muntu ni ngombwa ko umuntu kuri babandi mana yahaye ubushobozi ko agomba gutanga amaturo hanyuma nanone nyuma yuko batanga amaturo bagatanga no mu nzira y'Imana subhanahu wa ta'ala mu rwego rwo gufasha bagenzi babo bayisamu n'ababandi nanone bo hasi buri muntu agatanga mu gipimo cyangwa se mu kigero Imana yamuhaye kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala mumabare ibyaha Allah subhanahu wa ta'ala mutuburire kandi Allah subhanahu wa ta'ala azamushyire muri babandi yageneye ingororano z'abatangaga kubera Allah subhanahu wa ta'ala ni ibingibi rero twifuje kuvuga mu byukuri mu isomo ryacu no kubyuza mu isomo rya none ku cyazo kijyana no gutanga nanone dukomeza amasomo yacu ku cyazo kijyana no kweza imitima ubusanzwe twari twaraganiriye byinshi cyane kubijyana byose usanga bisa nkaho byari bikubiye mu bintu bibiri twabonye ibikorwa runaka byafasha umuntu kwera ku mutima we twabiganireho byari nk'ibikorwa bitandatu cyangwa se birindwi hari hakubiyemo ibijyana n'ubumenyi bufite umumaro ibikorwa bitunganye kurwanya umutima gufatwa isomo ku rupfu ibintu nk'ibyo ngibyo tubivuyemo tureba noneho ibikorwa runaka umuntu yakora bikaba impamvu yo kwera ku mutima we twabonye kwikiza ku nsonga mu bikorwa ari iswala tuyiganiraho ku buryo burambuye turangije tureba noneho n'amasengesho y'imigereka n'uruhare rwayo mu kweza umuntu muri ayo masengesho y'imigereka niho twaganiriye ibikorwa bigiye bitandukanye tubona amasengesho y'imigereka ku ruhande rw'iswala tubona n'amasengesho y'imigereka ku ruhande rwa ibada zikoreshwa imvugo ururimi tubona n'amasengesho y'umugereka ku ruhande rw'umutungo ari naryo turangirije ku kibazo kijyana n'amasengesho y'imigereka haba ari ku iswala haba ari muri zikri no gusaba haba ari mu gutanga mu rwego rwo kuyegereza Imana ibi byose rero aho biganisha cyangwa se aya masomo yose aho aganisha n'ukwera ku mutima w'umuntu ibi byose twari twarabivuze mu buryo burambuye none nyuma yuko tubisoza ibi ngibi turebe noneho inyungu cyangwa se ingaruka zo kuba umuntu yareza umutima kubera ko aba yarakoze ibyo tumaze iminsi twigisha mu masomo yose yagiye atambuka mu bihe byahise iyo umuntu rero yakurikije ibyo twavuze mu masomo yacu yahise akari umuntu weza umutima mu by'ukuri uko bigenda cyangwa se ingaruka zabyo icya mbere nuko aba ari umuntu ufite ubuzima bwiza icyo ni icya mbere ubuzima bwiza ubuzima bw'umuntu utekanye umuntu ufite ituze umuntu udafite ikibazo kubera iki kubera ko umutima we ukeye kubera ko umutima we usukutse kubera ko umutima we uri kwa Allah bityo akaba ari umuntu ufite ubuzima bwiza ubuzima bwiza mbese umuntu akumva anezerewe mu buzima bwe umuntu yashobora kwibaza ati ituze
cyangwa se kumva nezerewe iri tuze naribona bigenze biti. Abantu bafite uko batekereza ituze. Harumva wenda ariko nta n'impamvu yo kubivugaho mu magambo wenda yandi. Ituze nge nshobora kuvuga ko utashobora kuribona kubera ko wenda wabonye amafaranga menshi. Ntabwo ituze riboneka kubera amafaranga menshi. Nta nubwo ituze riboneka kubera urubyaro rwinshi. Nta nubwo ituze ushobora kuribona kubera ko wabonye imyanya y'ibyubahiro irenze. Nta nubwo ituze ushobora kuribona kubera impamvu zigiye zitandukanye buri muntu ku giti cye ashobora kwiha impamvu. Impamvu uvuga ibi ni iki? Nuko twabonye abantu bafite amafaranga binyonga. None se ko abafite amafaranga kinyonga, impamvu yo kwinyonga kandi afite impamvu y'ituze ni iyi? Ni ukubera ko amafaranga ntabwo ari igisubizo cy'ituze. Iyo aza kuba ikibazo igisubizo cy'ituze, ntabwo banyira amafaranga cyangwa se abandi bafite amamiliyoni n'amamiliyoni bageraho binyonga. Ntabwo kugira urubyaro rwinshi cyangwa se abana benshi ari cyo kibazo kigaragaza ko umuntu ari umuntu ufite ituze rwose nta kibazo. Ntabwo ari byo. Kubera ko nanone hari abandi twumvise bafite urubyaro rwinshi, nyamara urwo rubyaro ugasanga ku munota wa nyuma urwo rubyaro ahisemo kuruta kandi arufite, akavuga ati nge ndiyahuye cyangwa se ibintu birananiye. Ntabwo urubyaro rushobora kuba impamvu y'igisubizo cyangwa se igisubizo cy'ituze nyakuri. Ntabwo ari ituze. Hanyuma nanone umuntu akavuga ngo mfite ituze kubera umwanya runaka mfite. Ese niba ufite ituze kubera umwanya runaka ufite, kuki uhora uhatana amanywa n'ijoro kugira ngo uwo mwanya uwurenge? Ndetse niba umaze kuwurenga, ituze nta tuze ntaryo. Ntabwo ituze rishobora kuboneka kubera iyo mitungo, ntabwo iryo tuze rishobora kuboneka uwo mwanya, ntabwo iryo tuze rishobora kuboneka kubera urubyaro. Ahubwo mu by'ukuri ituze nyakuri riboneka kuri ba bandi bakoze ibikorwa bitunganye, bya bikorwa bitunganye bitunganiye Allah, ibikorwa Allah subhanahu wa ta'ala yita amalun salih, ibikorwa bitunganye. Abo nibo bafite ituze kabone nubwo nta mafaranga baba bafite, kabone nubwo baba nta rubyaro bafite, kabone abo nibo bafite ituze. Iyo ufite ibikorwa bitunganye bishimisha Allah, uri ku murongo wa Allah, ufite ukwemera nyakuri, uri umuntu witabira impamagaro ya Allah subhanahu wa ta'ala, ufite ituze, ufite ubuzima bwiza burangwamo n'ituze. Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aravuga ati man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Uzakora ibikorwa bitunganye, ibikorwa byiza, yaba ari umugabo igitsina gabo cyangwa se ari igitsina gore, ariko ari umwemera, ugakora ibikorwa bitunganye bishimisha Allah subhanahu wa ta'ala, kandi nanone uri umwemera. Imana yavuga iti falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, uyu tuzamuha kubaho ubuzima bwiza, ubuzima bufite ituze, ubuzima budafite wasiwasi, budafite ikibazo. Kandi ntabwo ari ibyo gusa, walanajziyannahum ajrahum, kandi tuzabahemba ibihembo byabo, tuzabaha ingororano z'ibyo bakoze kurusha ibyo bakoraga ubwabyo. Tuzabaha ibihembo bihebuje kubera ibyiza bakoze kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ukuvuga ko umuntu ushaka ituze agomba gukora ibikorwa bitunganiye Allah subhanahu wa ta'ala, kandi ibikorwa bishimisha Allah, akarangwa no kwemera. Uyu nguyu niwe muntu wavuga ati mfite ituze rya nyakuri, naho ibindi byose mu by'ukuri nk'uko buri muntu abyiziye nta tuze riba ririmo. None se bangahe bafite amafaranga menshi cyane usanga kuryama atari ukuryama, ijoro rigera ugasanga yicishije ikaho n'isigara kugira ngo wenda sinzi ni n'ugushaka ibitotsi cyangwa se n'ugutekereza cyane, ituze hakuna. Ntabwo rero kugira imitungo, nta nubwo kugira urubyaro ariyo mpamvu y'ituze. Ituze nyakuri abantu tuzarikuramo kuba dukora ibikorwa bitunganye Allah kandi twemera Allah. Ibyo ngibyo nicyo cya mbere dushobora gukomora ituze, kabone nubwo ibibindi abantu batekereza ko babona ituze ari ituze, ariko ntabwo ari ituze, ni baringa. Hanyuma nanone abantu kwitabira impamagaro ya Allah subhanahu wa ta'ala nibyo biha abantu ubuzima.
Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati ya ayuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum. Yemwe abemera mana mwitabire Allah, mwitabire mushyire mu bikorwa amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nibyo muhamagarirwa n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam igihe bahamagaye kubibaha ubuzima. Ni ukuvuga ko abantu gukurikiza gahunda za Allah, gukurikiza imigenzo twasigiwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nibyo bituma abantu baba bazima kandi ubuzima bwiza budafite ikibazo, budafite wasiwasi, umuntu akumva aratuje. Kubera ko yagize isijaba, yitabiriye Allah subhanahu wa ta'ala, yitabira amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala, yitabira no gushyira mu bikorwa imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iki rero ni icya mbere mu musaruro ukomeye umuntu abona kubera ko umutima we weze, agira ubuzima bwiza butuje, butekanye, budafite ikibazo. Icya kabiri mu biranga umuntu wamaze kwera umutima, cyangwa se mu musaruro w'umuntu weze umutima abona, icya mbere aba ari umuntu utekanye. Umutekano ni ikintu gikomeye cyane. N'igipimo cy'ibihugu mu iterambere ryacyo, umusemburo wabyo uturuka ku mutekano w'ibyo bihugu. N'umuntu ku giti cye urugero ni urwo. Umuntu yadatekanye mu mutima we, ntiwambwira ngo umuntu namuhaye ibyarya, namuhaye ibyanywa, kandi mu by'ukuri umutima urimo guhinda umuriro. Uwo muntu nta mutekano aba afite. Kabone n'ubwo waba wateretse imbere ye, sinzi amamiliyari, kabone n'ubwo waba wateretse imbere ye ibiribwa bitandukanye n'ibinywebwa bitandukanye, niba mu mutima we adatekanye, ni ukuvuga ko nta kintu na kimwe afite, kubera ko yabuze inkingi ikomeye ituma yumva anezerewe. Kandi uyu mutekano umuntu awubona kubera ko ari umuntu ukora ibikorwa bitunganye, ari umuntu weza umutima. Kandi n'uko gutekana k'umutima turasanga ari igisubizo, cyangwa se ari inyungu ziboneka kubera ko umuntu yamaze kwera umutima. Imana muri Qur'an iravuga iti allazina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Baba ndi bemeye, abemeye Allah subhanahu wa ta'ala, barangiza ntibavange ukwemera kwabo na shirk. Dhulm ivugwa hano ni shirk, ko inna shirka la dhulmun azim, ukubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulm, n'ubuhugu n'amahugu yo mu rwego rwo hejuru. Uko niko Allah yavuze ku rurimi rwa Luqman, aho yari arimo guha impanuro umwana we, amubwira ati ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun azim. Uramenye ntuzabangikanye Allah n'ikindi kintu, kubera ko kubangikanya Allah, gukora shirk, n'ubuhugu bwo mu rwego rwo hejuru. Ahangaha rero nanone Imana iragaragaza ivuga iti allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, babandi bemeye ntibavange ukwemera kwabo na dhulm na shirk, ulaika lahumul amn, abo ngabo ni bafite umutekano, bafite umutekano ku isi, bafite umutekano bava ku isi, bafite n'umutekano bari mu nda y'isi, bazagira n'umutekano ku munsi w'imperuka. Allah kandi akavuga ati wahum muhtadun, kandi abo ngabo ni bo bayobotse, abo ngabo ni bo bayobotse. Nuvuga rero ko umutekano ari ikintu gikomeye mu buzima bwa muntu no mu mutima wa muntu. Iyo umuntu nta mutekano afite, nta n'ikiba gishoboka mu buzima bwe. Kurya si ukurya, kunywa si ukunywa, kwicara ngo aruhuke si ukuruhuka. Niba umutekano ntawo, ni ukuvuga ko umuntu nta kintu aba afite. Niyo mpamvu mu bintu bikomeye ibihugu biharanira ni umutekano wabyo mbere y'ikintu icyo ari cyo cyose. Ibindi byose, iterambere ryose rishingira ku mutekano w'ibyo bihugu. N'umuntu ku giti cye kugira ngo aba ari umuntu wumva umeze neza, nuko icya mbere agomba kuba ari umuntu utekanye mu mutima we. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagaragaje akamaro k'umutekano ku muntu iyo atekanye ku mutima we, ko ibi bintu nta kintu ushobora kubinganya. Niyo wamuhisi ukayambika amapine, ntabwo bishobora kunganya n'umutekano abafite mu mutima we. Iyo yaraye atekanye, nta kibazo afite mu buzima bwe. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze iti man asbaha aminan fi sarabi mu'afa fi jasadi indahu quta yawmi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Umuntu uzabyuka cyangwa se akaramuka atekanye mu bantu be, atekanye muri bagenzi be, nta kibazo afite mu mubiri we,
nta bicurane nta malaria nta ki nta ibintu nk'ibyo ngibyo nta kibazo ufite ukabyuka utekanye hanyuma nta kibazo ufite ku mubiri wawe icya gatatu ukaba ufite n'amafunguro warya y'uwo munsi gusa ntabwo ari ukuvuga ngo nk'abamwe bavuga ngo mfite amafunguro narya umwaka oya amafunguro warya umunsi umwe gusa intumwa y'imana yaravuze mu yindi ivuga iti faka annama hizat lahu dunya bihadhafiri ni nkaho Allah subhanahu wa ta'ala aba yamuhaye isi akayambika amapine yose agasa nkaho yayimuhaye kandi gusa ari ukubera umutekano no mu mubiri we nta kibazo afite cy'uburwayi afite gusa amafunguro y'umunsi umwe we kuri we n'urubyaro rwe aho ngaho ni inema ikomeye cyane inema y'umutekano umuntu ku giti cye aho ari ku gihugu cye ni ikintu ni inema ikomeye cyane abantu bagomba guharanira ko iyo nema bayigira bakanayisegasira bakanasaba nyagasani subhanahu wa ta'ala kugira ngo iyo nema ayibarindire kubera ko iyo nema iyibuze n'ikindi cyose umuntu yidegembemo ntabwo gishoboka imana yagaragaje ukuntu yatonesheje abarabu ibaha amafunguro ibamara n'ubwoba ibaha umutekano aho yavuga iti faliyabudu rabba hadha albayti aba bakoresha mu by'ukuri imana yahaye gukora ibyashara bakajya bakora ingendo mu gihe cy'umuhindo no mu gihe cy'intuza cy'impeshyi bakunguka bakabona byose bagombye rwose kujya bagaragira nyagasani w'iyi ngoro alkaba bakamugaragira allazi at'amahu min ju'in wa amanahu min khawf nyagasani subhanahu wa ta'ala wabafunguriye akabamara inzara umuntu nta nzara afite hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala akabaha umutekano bakaba nta bwoba bafite maka ni igihugu cyari gitekanye kuva icyo gihe na mbere y'intumwa y'imana muhammad sallallahu alaihi wasallam nta muntu wajya gutekereza kuba yakora ikintu kibi ku butaka butagatifu bw'imana cyari igihugu cy'imana gikunditse mu mitima y'abantu abantu bajyayo gukora imitambagiro yabo ku bigirwamana byari bizungurutse alkaba ndetse n'uwabitekereje mu buzima bwe yahawe isomo abantu batazibagirwa kubera ko imana yavuze umugani we muri Quran uwagambiriye kujya gusenya alkaba mu mwaka intumwa y'imana yavutsemo muri 571 uriya aburahal ashram yaragiye yageze hafi ya maka imana imwohereze inyoni ziramukandagira sawasawa we n'intwaro yari afite n'inzovu yari afite kira ni igihugu gitagatifu rero imana ikabwira abarabiti bagombye aba bantu kugaragira Allah ubaha amafunguro akabaha n'umutekano umutekano ni ikintu gikomeye cyane ariko twavuze ko iyo umuntu afite umutima ukeye iyo umuntu yabonye umutima ukeye binyuze muri bya bikorwa twigishije byanze bikunze aragenda agatekana mu mutima we hanyuma uko gutekana mu mutima we bikoroshya n'ibindi byose mu buzima bwe uyu mutekano rero turimo kuvuga ni umutekano utabona kubera ko wenda ufite byinshi cyangwa se ufite benshi bakugaragiye cyangwa rekada kubera ko hari abantu bagaragaje ko batekanye kabone nubwo babaga bari mu bibazo bikomeye cyane tekereza intumwa z'imana alayhi musallatu wassalam zabaga zumva zitekanye kandi nkatwe ku bantu ni nako bimeze ubona zabaga ziri mu bibazo bikomeye reba nk'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam igihe hari irimo kwimuka iva maka ijya madina yaragiye ni ukuvuga ni amateka maremare cyane aho abakoreshi ba maka bari barananiwe kumva no gukurikira intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam intumwa y'imana ihabwa n'itegeko na allah subhanahu wa ta'ala ryo kwimuka kuva maka aragenda ageze ku buvumo bwa Saul we ari kumwe na Abubakri bihisha muri ubwo buvumo mu kwihisha Allah subhanahu wa ta'ala ategeka inuma ziragenda intuza igitagangurirwa cyashyirwa ubudodo bwacyo n'inuma zihatera amagi baba hakanye baturutse maka bashakisha intumwa y'Imana kugira ngo bayice na Abubakri baragiye baragenda bagera ku mwobo intumwa y'Imana yari yihishemo urumva tekereza umwobo utwikiriwe n'intuza n'ubudodo bw'igitagangurirwa niki cyabuze umuntu kureba bari muri uwo mwobo uretse Allah subhanahu wa ta'ala ariko kubera ko bari bari muri uwo mwobo bihishe muri uwo mwobo ari abagaragu b'Imana beza imitima babagandukira Imana bya nyakuri bari batekanye no muri ayo masaha no muri icyo gihe abo bantu bari bahagaze hejuru y'umwobo kugeza ubwo
Abu Bakr yabwiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aramubwiye ati ya Rasulallah, intumwa y'Imana, law nadhara ahaduhum mawdi'a qadamayhi la ra'ana, iyo umwe muri bo gusa areba aho ibirenge bye bihagaze yari guhita tubona. Intumwa y'Imana yabwiye Abu Bakr n'icyizere cyinshi cyane ku Mana no gutekana kwinshi cyane ikesha umwanya Imana yayihaye, ibwira Abu Bakr iti ya Abu Bakr, yewe Abu Bakr, ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma, uratekereza iki ku bantu babiri Allah ari uwa gatatu? Ubu koko wagira ubwoba cyangwa ukagira wasiwasi ko hari ikintu kibi cyatugeraho cyangwa ko hari icyatubaho kandi turi kumwe na Allah, nta gishobora kutugeraho na kimwe. Icyo ni ikikwereka ituze intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yari ifite iryo tuze, kabone n'ubwo abo bayishakaga bari hejuru y'uwo mwobo. Yari ifite ituze kabone n'ubwo Suraka bin Malik yari inyuma y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arebana amaso ku maso ashaka kugira ngo afate intumwa y'Imana ayice cyangwa se ayisubize Maka ku mbaraga yo na Abu Bakr alayhi radhiyallahu anhu. Intumwa y'Imana yari ifite ituze, Suraka kirukanka azi ko ari bugere ku ntumwa y'Imana, ifamaguri farasiye agatebera mu mucanga gutyo kugeza ubwo asabye Imana, asabye intumwa y'Imana kugira ngo imusabire no kureka gukomeza kuyikurikira. Intumwa y'Imana iramusabira ava muri uwo mucanga akomeza urugendo rwe asubira Maka, nanone aba n'umusilamu Suraka radhiyallahu anhu. Ni ukuvuga ko rero urabona ko intumwa y'Imana yari itekanye hamwe n'uko yanyuraga mu bihe bikomeye, ariko yari itekanye. Reba nk'intumwa y'Imana Ibrahim alayhi salam, Ibrahim akoze ibwiriza butumwa, abantu be baramurwanyije banga no gukurikira inzira abahamagarira. Icyanyuma babonye bamukorera gikomeye kuri bo, baravuze bati umuntu wafashe ibigirwamana byacu akabijanjagura, nta kindi natwe twamukorera uretse gusa kumutwika mu muriro. Bafata umuriro mwinshi cyane baratsa abantu bo kwa Ibrahim, baratsa. Bamaze kuwatsa bafata Ibrahim baramubohaboha, barangiza bumujugunya buri mwa wa mwobo urimo kwakamo umuriro. Uko yari arimo kujya mu muriro, Ibrahim aravuga ati hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine umpagije kundangiriza ikibazo kandi no kwiringirwa nyakuri, ibindi byose ni ubusa. Ibrahim ajya mu mwobo atekanye, nta wasiwasi nta bwoba, kubera ko yari yizeye neza ko Allah ari kumwe nawe. Kandi kuko niko byagenze, yabaye mururiya muriro, umuriro uragurumana uracika urashira, urangije babona Ibrahim asohotse mu muriro nta n'urwanwa rumwe rwahiye ngo kubera uwo muriro, keretse ibyo bigozi bari bamuzirikishije. Imana yatanze itegeko rya ridakuka ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wa muriro we bu muriro w'amahoro n'umutekano kuri Ibrahim. Iyo umuntu yamaze kubona umutekano akesha Allah, nta kindi gishobora kumuvutsa umutekano. Umutekano urawufite, urawukesha Allah subhanahu wa ta'ala. Nuko wako niba umuriro w'abantu bashyizemo Ibrahim utaramubujije kumva merewe neza, Ibrahim ubwo arakubwira ati nta munsi mu buzima bwanjye, hadith y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibrahim ko yavuze amaze kumushyira mu muriro avuye mu muriro, aravuga ati nta munsi nigeze numva merewe neza nkigiye nari ndi mu muriro. Subhanallah, tekereza abagaragu nk'aba ngaba b'Imana beza, kubera kwishyira amaboko ya Allah subhanahu wa ta'ala no kubera kuba bakunzwe na Allah subhanahu wa ta'ala, bumvaga batekanye mu bihe byose no mu bihe abandi dushobora kubona ko ari ibihe bikomeye, ariko kuri bo babibonaga mu mutekano udasanzwe n'ubuzima bwiza budasanzwe. Reba nk'intumwa y'Imana Musa alayhi salam, igihe yari irimo kwirukankanwa na Firawu n'abambari be, Musa na Bani Israel bashaka guhungira Palestine bigendera bambuka uruzi, baragenda igihe batarambuka uruzi, Firawu n'abantu be bari inyuma bugufi cyane, ba bandi b'indoro ngufi mu bantu ba Musa, baramubwira ati ya Musa inna la mudrakun, nyamara twe twamaze gusangwa bagiye kudufata rwose, wari wagerageje ariko turabona gukira kwacu bisa nkaho bitagaragara. Niko wabibonaga bo, ariko Musa nk'umuntu ufite ikizere ku Mana, nk'umuntu weza umutima mukuri ko ku mutima we wari wezi,
nk'umuntu wari ufite umutekano wuzuye akesha ukwemera kwe imana no kuba ari intore y'imana ku isi kuri aba bantu yarabwiye ati kalla ibyo ngibyo nge ibyo muvuga simbyumva ibyo muvuga muri ivugira gusa inama ya rabbi sayahdin nge ndi kumwe na nyagasani wanjye aranyereka icyo ngomba gukora tekereza mu bihe bikomeye nk'ibyo ngibyo aho umuntu uwo ari we wese wa wundi w'indoro ngufa ashobora kuvuga ati ibintu birakomeye ariko abarebaga kure abari bafite ukwemera kwa nyakuri babonaga ko nta bihe bikomeye nta none se byakomera nka biriya bihe Ibrahim yari mu muriro ko yavuye Musa kubera ko yarahawe umutekano na Allah subhanahu wa ta'ala na Musa niko byagenze ako kanya akivuga ibyo ngibyo Allah subhanahu yaramubwiye ati inkoni yawe iyo ngiyo yikubite mu ruzi aho ngaho akubita inkoni mu ruzi hacikamo inzira 12 nabi Musa arambuka we na Bani Israel salimin aminin barambuka rwose batekanye nta kibazo nta wasiwasi guca mu nyanja igacikamo amazi agahagarara nk'imisozi abantu bagahita n'ibyabo n'ihene n'inkoko byose bagahita bamara guhita itegeko ry'Imana rikaba kuri babandi babagome nk'uko ryabaye kuri Firaun alayhi lana ubwo yihaye nayo kuvuga ngo agiye kwambuka none yamara nanone we nabantu be bose bamara kuba bose bari mu nyanja sawa sawa imana igategeka ya nyanja ati subira nkuko wari umese na maamruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun imana ishaka ikintu ntabwo ari ukuvuga ngo irajya gukora iki irajya guterura ni itegeko gusa kikaba nguko rero uko abantu bari bafite ukwemera abantu bari bafite imiti mikeye babaga bafite umutekano banatekanye kabone nubwo abandi ushobora kubona ko nta mutekano bafite bari mu bihe by'amage ni nkaho twigeze kuvuga intumwa y'Imana y'Yunusi igihe yari mu nda y'ifi nubwo yari afunzwe ariko nticyamuje gutakambira Allah subhanahu wa ta'ala ari mu ahantu yumva nta uko ariho ariho uko Imana ibishaka ariko yibere muri zikiri na tasbih La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Nukufga ko abantu beme allazina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm. Abantu beme ntibavange ukwemera kwabo na shirk ntibagire kujijinganya mu idini abo ngabo bafite umutekano pe umutekano wuzuye mu buzima bwo kwisi umutekano wuzuye bava kwisi n'umutekano wuzuye ndetse no mu nda y'isi n'umutekano wuzuye ku munsi w'imperuka iki rero cy'umutekano nicyo twarimo kuvuga tugaragaza ukuntu umuntu abatekanye mu buzima cyane cyane mu buzima bwo kwisi biterwa no kuba aba nawe yari twararitse gahunda za Allah subhanahu wa ta'ala bityo umutima ukera wamara kwera agatekana mu buzima bwo kwisi umutekano rero w'umuntu wemera Imana wakoze n'ibikorwa bitunganye ntabwo urangirira ku isi gusa ahubwo Imana imuha n'umutekano igihe agiye kuva ku isi nta wasiwasi aba afite nta gukubita ukuguru nta gukubita amaboko nta kuvuza induru nta kuvuga ngo mumpe iki ngisezere nkirye cyangwa ngisezere nkinywe cyangwa se mumpe abana rekada yamaze guhabwa inkuru nziza kuva kwa Allah subhanahu wa ta'ala arimo gutabaruka ava ku isi الله سبحانه وتعالى رفقت إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون أتي مبجكري بابا عندي بابا زباتي نجسني واتشني الله بارانجزا بقهجر ركوي ديني سوا سوا بقهجني ركوي ديني بقهجني ركومتاجة كوي الله سبحانه وتعالى أبان غابا بمنو تيرغونا ومرايك mu minota yabo ya nyuma bagiye kuva ku isi bakababwira bati ntimugire ubwoba nta bwoba mutekane rwose nkuko mwari mutekanye mutekane ntimugire ubwoba kubera ko mugiye kwa Allah ntimugire n'agahinda kawo musize inyuma kubera ko Allah azahabasigarira wa abshiru mwishimire nijuru allati kuntum tu'adun ryo mwajyaga mwizezwa ryo mwajyaga mubwirwa nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya twe twarabakunzi banyu mu buzima bwo ku isi wa fil akhirah kandi no mu mpera turabakunzi banyu wala kum fiha ma tashtahi anfusukum kandi mufite muzabona muzahabwa iby'imitima yanyu ishaka
walakum fiha ma tad'una no mwijuru kandi muzahabwa ibyo mwajyaga mubwirwa n'ibyo mwajyaga musezeranwa. Ibi byose rero ni inkuru umuntu ahabwa agiye gutabaruka ku isi. Impamvu ayihabwa nta yindi ni ukugira ngo akomeze gutekana wa mutekano twavuze wa mutekano yari afite ku isi, ndetse najya no kuva ku isi umutekano ugire. Ubundi umutekano hari igihe umuntu umutekano ashobora kurwana nawo kawushobora mu buzima bwo ku isi kugira ngo yumve atekanye, agakubiti agakora hirya agakora hino akabigeraho. Ariko hari igihe ibintu bigera aho atagishoboye noneho, cyane cyane iyo agiye kuva ku isi noneho. Umutekano babandi babona umutekano ku isi bakabona bava ku isi ni babandi mutakuna swadiqun. Nicyo kikwereka ko umutekano ugambiriwe hano ni wa mutekano uzatuma utekana n'igihe urimo kuva ku isi utekana. Uri mu nda y'isi unatekana ku munsi w'imperuka. Iyo umuntu arimo kuva mu buzima bwo ku isi ni ikintu gikomeye cyane, ni n'ishusho ihambaye kuri uyireba ku ibintu biba bimukomereye cyane. Iyo ari muri babandi bagandukiye Allah abona bimworoheye kubera ko bamuha inkuru yo kumutuza yo kumutekanya. Abamarayika baba bamukikije impande zose, abareba imbere, abareba iburyo bwe, abareba ibumoso, kugeza ubwo malakul maut aza akamukuramo roho rwose ku buryo butuje. Na roho yamuvamo ariko abwirwa ati ya ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiyya. Yewe nafs, yewe roho yabayeho ituje itekanye iri kuri gahunda ya Allah, subira kwa nyagasani wawe wishimye kubera kugiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala kandi wishimiwe kubera ibyo wakoraga mu buzima bwo kwisi. Allah subhanahu wa ta'ala araguha ingororano za nyazo kubera uburyo witwaye mu buzima bwo kwisi. Ubwo abamarayika bagasama roho yawe babishinzwe, baba tayari bazanye umwambaro, bazanye n'amavuta kuva mu ijuru bakakuzamukana bafashe roho yawe muri iyo myambaro n'izo mpumuro nziza bakakuzamukana bagenda bafunguza umuryango wa mbere w'ijuru, umuryango wa kabiri kugeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawaza kandi abazi ibyo aribyo akabwiye ati mwandike izina ry'umugaragu wanjye mu magaragu beza kubera ko hari umugaragu mwiza uratekanye nta wasiwasi ufite nta muborogo. Uraboroga iki? Nta mpamvu yo kuboroga kubera ko wakoze ibikorwa bitunganye. Ibi ngibi rero umuntu abikesha, nta kindi umuntu abikesha kwa gutungana mu idini, kwa gukora ibikorwa Allah ashaka, bityo umutima wawe ugatungana, watungana ukabona ubuzima bwiza, bityo ukanatekana. Ukaba waratekanye ku isi, ukanatekana igihe ugiye kuva ku isi. Ariko kuri babandi bagomeye Allah subhanahu wa ta'ala, ikibazo kiba atari uko kimeze. Niburi yayakirwa neza n'abamarayika bamusekera bamufungurira akareba aho agiye kujya, undi nawe noneho yakirwa n'abamarayika bamukariye ndetse anakubitwa nkuko twigeze kubivuga mu masomo yacu yahise y'umuntu agiye kwitaba Imana atari ku murongo akubitwa. Abamarayika bamubwira ati ubu noneho roho zanyu zirabavamo kandi mujye mu bihano bisuzuguritse kandi binababaje kubera ibyo mwajyaga mukora no kubera ukuntu mwajyagamo muhinyuza amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uwo rero ntabwo wavuga ngo aratekanye kabone n'ubwo wamubona wenda yambaye ibyo yambaye cyangwa se ari aho uko haba hameze kose, hari abamukikije uko baba bameze kose n'ubushobozi baba bafite imitungo n'iki. Ariko iyo umuntu mu by'ukuri atari ku murongo wa Allah subhanahu wa ta'ala mu gihe cyo kuvamo umutima, nta mutekano abafite, nta nubwo batushe. Uyu mutekano rero kujya ngo ugereho ni ukuba ufite umutima ukeye, ni ukuba ufite warakoze ibikorwa bitunganye bityo kugira ngo ushobore gutekana. Undi mutekano rero nk'uko umutekano ukenewe mu buzima bwo ku isi ugakenerwa urimo kuva ku isi, ni nako buryo umuntu abasaba gutekana noneho ari mu nda y'isi. Mumvugo tugezweho ni umwami Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam atubwira ko umuntu abazwa mu mva ye iyo abantu bamaze gushyira umuntu mu buryamo bwe mu mva bakamushyiraho itaka bagatangira kugenda basubirayo yumva inkubito z'ibirato byabo. Iyi ni imvugo y'umwami Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ubwo noneho hakazaho marayika munkaru na nakir bakamubaza bakaza bakamubaza nyagasani wawe nindi niba ari wa muntu waruhagaze kuri gahunda yo kubaha nyagasani akavuga ati nyagasani wanjye ni Allah subhanahu wa ta'ala akamubaza ati nicyo uvuga kururiya mugabo mwohererejwemo kuri babandi bemeye imana bakemera intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam bakavuga bati ndemera ko intumwa y'imana uriya mugabo yari intumwa y'imana n'umugaragu wayo yasohoje ubutumwa asohoza indagizo atangaza n'idini ya nyagasani subhanahu wa ta'ala umuntu akongera akabisubiramo akanabishimangira ibyo bibazo rero kuri babandi bari bari ku idini bafite nibo bashobora kubisubiza kabone nubwo baba batabizi mu cyarabu kabone nubwo baba batarize ariko kuva ufite igihagararo mu idini urabisubiza tu bisuhura ku buryo bukoroheye cyane ariko wawundi ugenda wivuga imyato ngo arabivuga mu cyarabu ngo arabizi cyangwa se babimwibukira reka da ntacyo bigufasha ubwo rero iyo ubaye umuntu mwiza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavuze ko imva y'umuntu ariyo nzu ya nyuma mu nzu zo ku isi n'inzu ya mbere mu nzu z'impera iriya mva ishobora kuba icyobo mu byobo by'umuriro wa jahannam ishobora no kuba ubusitani mu busitani bwo mu ijuru kuri aba ngaba rero basubiza biriya bibazo bya munkar na nakir bakabisubiza neza bakabitsinda abo baba batekanye kandi abo bamarayika bashimangira umutekano wabo kuzageza ku munsi w'imperuka wabwiye ati munezerwe igihe nikigera muzabyuka muzabyutswa kugira ngo noneho mujye guhembwa ubuziraherezo ariko niba ari ukubimeze ku bantu baba baragize neza kubagize nabi ntabwo ari uko bimeze abagize nabi bahura n'ibibazo barakubaza ikibazo cya mbere cyakunani ugatangira kwivugisha icya kabiri cyakunani ugatangira kwivugishwa ubwo inyundo zigatangira n'ibihano bigatangira azabil qabr ibihano byo mumva ni ukuri intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaravuze iti yanyuze ahantu iri kumwe n'abasanyanyendo irababwira iti iyo bitaza kuba rugutinya kujya ngo mutazajya muhambana nari gusaba Allah subhanahu wa ta'ala akabereka ibibazo n'ingorane ziri mu mva hangaha nanone intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam muri hadith iri kumwe n'abasanyanyo bayo yanyuze kumva iravuga iti kumve byiri iravuga iti izi mve byiri zirimo zirahabwa azab zirahabwa azab wama yu'adhabani fi kabir kandi azabu zihabwa ntugire ngo ni azabu kubera ibintu bihambaye cyane aha ibintu abantu usanga basuzugura kubunza amagambo no kutitwararika igihe bagiye kwihagarika kutitwararika igihe bagiye kwihagarika ugasanga barihagaritse imyandi bagiye ku mubiri bagiye ibi bintu bifite ingaruka ni na azab mumva kandi izi azab ni ikintu cyashimangiwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam izi azab zigera kuri aba bantu bagomeye Allah mu buryo ubwo ari bwo bwose uko byagenda kose uko waba urupfu umuntu yaba yapfuyemo rwose baguhamba waba wasewe n'imashini waba uri mu nda y'intare waba uri mu ruzi hasi wamizwe n'isamaki munkari na nakiri bakugeraho mu buryo bwose mu isuri yariyo yose no mu ishushi yariyo yose ni ukuvuga ko rero kuri babandi bashaka gutekana bari mu nda y'isi ni ukuvuga ko bagombye kuba bafite iman wala amal salih n'ibikorwa bitunganye bityo bakagira umutekano wabo uhera ku isi ukazaza bava ku isi ukazaza bari no mu nda y'isi hanyuma umutekano wa nyuma wo rero uzawubura rwose nta n'umutekano azaba afite kuzatekana ku munsi w'imperuka turasaba imana ko izaduha gutekana ku munsi w'imperuka turasaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yazadushoboza gukora ibizatuma dukiranuka kuri uriya munsi uriya ni umunsi uhanitse utazatekana kuri uriya munsi ubwo bizaba birangiye nta mutekano ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam igaragaza ko ku munsi w'imperuka hazafatwa umuntu mu bantu bariho nabi ku isi akajyanwa mu ijuru umunota umwe gusa bamugarura Allah subhanahu wa ta'ala akamubaza ati mbese aho mu buzima bwo ku isi wigeze ubaho nabi abwira Imana ati Allah nyagasani Imana ntabwo nigeze mbaho nabi bibaho umunota umwe gusa wo mu ijuru uzamwibagiza ko yigeze kubaho nabi nk'imyaka ijana ku isi hanyuma nanone bafate
nk'umwe mu bagomeye Imana mu bari bameze neza mu buzima bwo ku isi, bamugororera ibyo bagomba kumugororera, bamujyane mu muro wa Jahana mu munota umwe. Nibarangiza bamugarura bamubwire bati ku isi waba warigeze umererwa neza? Ati se ni ryari nigeze mererwa neza mu buzima bwanjye? Ni ukuvuga ko umunota umwe azamara mu muriro wa Jahanamu gusa uzamwibagiza n'ibyo yigeze abona byose mu myaka ijana mu buzima bwo ku isi, bikwereka ko ari umunsi udasanzwe. Ni umunsi imitungo n'imbyaro ntacyo bizamarira abantu. Ni umunsi intumwa n'abahanuzi ubwabyo uzaba arimo kuvuga ati nyagasani Imana arokora. Ni umunsi abantu bazaba barimo kumva urusaku rw'ibirenge, abantu barimo kugenda gusa nta kintu ntajwi, ni urusaku rw'ibirenge. Ni umunsi umwe gusa, ni nkaho ari imyaka igihumbi mu buryo twebwe tubara. Umunsi umwe wo ku munsi w'imperuka. Ntubaze izuba rizaba ririho, ntubaze ibibazo bizaba byabanjirije uwo munsi. Inzuzi kwa kumuriro, imisozi gutumuka, ibintu byose guhindagurika, ijuru gusada, inyenyeri kumanuka, ijuru kumanuka, ibintu nk'ibyo byose bikazabaho ku munsi w'imperuka. Ukabona n'uwaba afite ikintu mu nda agitwite yagishyira hasi, ukabona umwana yamera imvi, ukabona abantu bameze nk'abasinzi kandi mu by'ukuri atari abasinzi. Nk'uko Korani ivuga, watara nasa sukara wama humbi sukara walakina adhab Allahi shadid. Uzabona abantu bameze nk'abasinzi kandi mu by'ukuri atari abasinzi, basindishijwe n'ibigeragezo n'ingorane barimo kureba imbere yabo. Ni ukuvuga ko umuntu rero uzaba adatekanye ku munsi w'imperuka, n'ubundi nta mutekano azaba wundi ategereje nyuma y'umunsi w'imperuka. Gutekana ku munsi w'imperuka ni ikintu gikomeye cyane umuntu yagombye guhatanira, umuntu yagombye gushakisha. Kuva ubu none aha ngaha amahirwe turacyayafite yo kuba tugihumeka, umuntu akajya ku murongo Allah subhanahu wa ta'ala ashaka, kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala amuhe ubuzima bwiza, kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala azamushoboze gutekana mu nzego ze zose z'ubuzima, uhereye ku isi, ava ku isi, ari mu nda y'isi, ariko n'umutekano ukomeye. Abantu tugomba gusaba Allah subhanahu wa ta'ala no gusaba Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo azaduhe gutekana ku munsi w'imperuka. Iri somo rijyana n'ibibazo bijyana n'umunsi w'imperuka, kubera ko isomo ryacu ry'iyobokamana tuza kuritangira kubera ko ibyagombaga kurisasira birimo gusa nk'aho birangira. Iki kijyana n'umunsi w'imperuka tukazakiga ku buryo burambuye nk'inkingi mu nkingi zikomeye ziranga ukwemera k'umuyisilamu. Tuzarambura ikiganiro cyane ku munsi w'imperuka, ibiwuranga, ibiwubanziriza, ko bizakurikirana, ko bizagenda, ko abantu bazifata. Mu by'ukuri dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo azadushoboze gukiranuka, dushoboze gukiranuka mu buzima bwo ku isaha ngaha, azadushoboze gukiranuka tuva ku isaha ngaha, azadushoboze gukiranuka turi mu nda y'isi, kandi azadushoboze gukiranuka ku munsi w'imperuka, adushoboze gukora ibikorwa bitunganye yishimira kandi akunda. Allah subhanahu wa ta'ala atugire abagaragu be beza. Naha ngaha nsozereje ikiganiro cyanjye, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ko cyaba cy'umumaro kandi n'impamvu yo kwera kw'imitima yacu no kugendera kuri gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nizera ko tuzakomeza kubana mu bindi biganiro bizakurikirana kugira ngo dukurikirane amasomo yandi arebana n'imyizerere ya Kiislamu. Naha ngaha ndangirije, mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim, amahoro n'imigisha n'ibisakare ku ntumwa yacu Muhammad n'abantu bayo n'abasanyanyendo bayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.